Madame Ingabire hari ikintu narimvuze, hari urwandiko banditse nararubonye, hari n'amacano ya YouTube yagiye mentioning, harimo iya Gatanazi, harimo ngira ngo n'umuryango yavuzemo ba Professor Niga, yavuze abantu batandukanye. Hari n'uyu mudamu witwa Idamange, ntabwo nzi neza niba ari kuryo rivugitse, donc avuga ko barimo barapfobya genocide, batanga ibitekerezo yego ariko bagapfobya genocide. Nkibaza gutanga ibitekerezo wenda ku ngingo ijyanye na genocide yakorewe abatutsi cyangwa se ibijyanye nayo, bizajya bikorwa bite na bwa bwisanzure mu gutanga ibitekerezo cyangwa mu kuvuga budatsikamiwe cyangwa se budafunyanzwe? Rwose ubwisanzure buriho, kandi ubwisanzure ni uburenganzira. Menye ko uburenganzira bwawe bugarukira aho ubwanjye butangirira, aho ubwa mugenzi wawe butangirira. Njya numva hari n'abitwaza ngo ingingo ya 38 ngo y'itegeko nshinga, kiretse niba uri umwana cyangwa ufite ikibazo mu mutwe cy'imitekerereze, ariko uri umuntu mukuru ugira ubwenge, wamenya gutekereza icyo uvuga n'icyo utavuga. Iyo uje gukomeretsa abandi bantu, reka nguhe urugero, nk'uriya mugore nyine sinzi no kuvuga izina rye kuko n'ubwa mbere nari ndyumvise, niba ari Idamange niba ari Indama simbizi, sinzi kurivuga ko sinkanarimenye ko sinzamuhamagara na rimwe. Ariko icyo nashaka ubwo ahohotewe ko ushinzwe kurwanya akarengane cyangwa se arenganyijwe, ntabwo aho namurenganura. Ibyo biratandukanye pe, namurenganura ndetse na cyane rwose. Ariko nimva mu kazi, nsohotse mu kazi ngarutse ndi Ingabire jyewe hano, ntabwo nzamuhamagara ko ntacyo nzabamubwira. No kumurenganura yahohotewe, ubwo niwe waba wampamagaye nyine, kuko niwe wamenya ko yahohotewe mbere yuko jyewe mbimenye. Rero iyo utinyutse ukavuga ngo birirwa banitse amagufa ngo bacuruza genocide, icyambere ni igitutsi, ni agasuzuguro n'itesha agaciro ku bantu bacu bazize genocide yakorewe abatutsi. Icyo n'ababikora barabizi, babikora babizi, ntugire ngo ntabyo baba bazi. Baba babizi cyane. Noneho warangiza uriho urakomeretsa abayirokotse, bagenda ku nzibutso bakibuka ababo bakabashyiriraho indabo bagatuza, nko muri iyi minsi biragoye kubera korona, ibyo birumvikana. Bakamedita. Umwaka ushize ntabyo twashoboye gukora kuko n'ubundi twari muri guma mu rugo, ariko uyu mwaka nituba tutari muri guma mu rugo tuzareka kujyana twese, ariko buri umwe wese azajya afata indabo agende, ukicara hariya hantu ukamedita ukaganira n'abawe, ntabwo bazi ukuntu biruhura, ntabyo bazi. Warangiza ukajya hariya ukavuga ngo inzibutso ngo nizo gucuruza, ngo zibinjiriza amadovize. Binjiza angahe? Sinumvise ngo afite abana, uriya mugore numvise ngo afite abana bane. Ariko nawe ngo yarokotse genocide, numvise biramureba, Dr. Bizimana abyemera. Biramureba, bariho benshi none umuntu warokotse bariho benshi bayirokotse, ubu aribo banayipfobya kurusha abandi kubera ikintu kimwe cyitwa inda nini. Iyo bafite bariya mu Kinyarwanda bitoba ruhu rw'inda, bariya niba ruhu rw'inda rwose ntibazagire ikindi. Ndabizi muraza kuvuga ngo ni abatutsi, ariko ndamaze ibyo rwose ndabyasima. Bariya niba ruhu rw'inda. Nawe nyewe namwise kuri Twitter ngo ni inkunguzi. Twitter yawe ngo ni inkunguzi. Niyo namubwiye ngo nanazire ni inkunguzi. Icyambere ate aturuka he? Bagiye bagira ibibazo, bagiye basonza bakamenya gusonza gipfura, kuko umugabo yamutaye akigira ariya Juba yakora mu bapadiri. Niba ashaka kumusanga we yabuze visa ijya Juba, yarayibuze ku buryo, cyangwa niba ashaka no kujya muri nagenda asabe visa neza, niba imwe mazaze mutize passport mfite imyaka 10 ayigendereho, ariko aceceke, areke gukomeza komeretsa abantu. Twe baradukomeretsa, kandi bidukomeretsa ni byinshi. Ubu tugiye urabona bahagurutse kuki tugiye kujya muri periode y'icyunamo, sibyo? Arabura ukwezi kumwe. Ubu ngubu abantu barasubira muri ya periode ku 94 muri iki gihe byari bimeze. Niba abari bari hano mwari abana cyane, wenda nanjye sinari nahari, ariko nzabanjye bari bahari uko bari bameze. Rero kandi n'abavandimwe banjye n'umuryango wanjye narababaye, n'abandi bidukomeretsa, nibarebe ibindi bavuga. Niba baha abaturage
ngo kawunga yaboze nibayireke, hari uwo bayihatira, nibareke kuyifata. Ariko niki ni uko na leta ibabembereza. Dore rero nibyo mba nkubwira, hari abantu babwira bakagutera umujinya ukumva nta n'ubugwaneza wabagiraho ko bayibahaye uwo batayihaye. Aragaya Farije ko yamwishyuriye, azi ko hari n'abatanize. Ese kuki atibaza Sabin, abana bapfushije base ku rugamba bishyuriwe nande? Uwo yagusubiza nazansubize, sinshaka ko namvugisha. Abakecuru n'abasaza batashye muri uru Rwanda, abana babo baraguye ku rugamba, aribo bagombaga kubatunga, bubakiwe nande? None umuntu arikira hariya gusa akitetesha ngo kandi ngo banyishyuriraga amashuri gusa. Uko bayakwishyuriye se nayo washimye icyo? Niba utarinda shima, uzi ko ariya mafaranga yakwishyuriye ishuri yashobora kuba yarubatse umuhanda abanyarwanda tugendamo twese, yashoboraga kuba yarubatse centre de santé twivuzamo twese, yashoboraga kuba yarubatse ishuri abana b'abanyarwanda bigamo bose. None uraho gusa uri kuri YouTube uri urivugisha. Iriya rwandiko rwa Senerije rero yewe rwose ndarwemera. Abanyarwanda twagize amateka mabi cyane, donc babitandukanye n'uburenganzira bigomba gutandukanwa, bitandukanye. Isanzure mu bindi ntawe ukubujije rwose kwisanzura, ariko kwisanzura ku bintu bifite uwo biri bukomeretse. Utekereza abo bandi uriho ubwira. Iyo ugiye hariya ku kitangazamakuru ukavuga ngo jenoside yakorewe abatutsi babaga mu Rwanda, wari uzi ko hari abatutsi batabaga mu Rwanda basanze imiryango yabo yose yarazimye? ubwo ntawe jenoside, ntacyo jenoside yabatwaye. Ariko kuki abantu bitiranya ibintu? Ariko reka nkubwire Sabin, ubwo ngo baba batemeranya na leta, sibyo? Iyi jenoside kuyihakana cyangwa kuyifobya ntabwo ntacyo leta bitwaye rwose. Urayifobya ugira ariko yarabaye, Loni yarayemeje, yemeje ko yabaye, yashyizeho n'urukiko rurayihana. None usanze udashobora kuyihakana uje kwiyataka ku nzibutso, sibyo? Twebwe turazikeneye, zifite icyo zitubwira mu mateka yacu, zifite icyo zituruhuraho iyo twagiye kwibuka abacu. Wowe niba utazikeneye ntukajyeyo, urazikuraho komantere ushaka iki. Niba wumva zitari ngombwa winazivuga. Twe hari abumva ziri ngombwa, nanjye ndimo, nanjye ubwanjye nka Ingabire nzi iyo nanaherekeje abantu b'inshuti cyangwa bo muri famiye twagiye gushyingura, mbona ukuntu abantu baruhuka. Iyo abonye umubiri wuwe aruhuka nk'uko wagira ngo amubonye ari muzima. Kugeza uyu munsi abatarabona ababo baracyahangayitse cyane. None urihura waravuga ati nibura n'ababashyize mu rwibutso, nawe uturwibutso ni igicuruzwa. Ubwo se simbizi, abanyarwanda bajye bareka tugira ahantu duhurira, kuko dufite amateka amwe. Ariko ntukitwaze ngo ntabwo uvuga rumwe na leta ngo ujye kuzana ibintu bitagira naho bihuriye. Ni ese ariko yewe barya banasetse, baretse gusakuza. Niba leta batayishaka, niba ari abagabo n'abagore ntibaze bayikure. Ese Ingabire, buriya kuba abarokotse jenoside aribo reka mvuge ngo aribo barimo barashinjwa kuyipfobya, ubwo byo ntibizayambura agaciro? Wenda Karasira yararokotse, Gatanazi nanumvise yararokotse, nawo mudamu Gatanazi yabake kandi niko yavuze. Ariko ngabo mu muryango we, yaba mu muryango we nyine barapfuye, birumvikana. Si byo se nakubwiraga? None kuki ubwo birafatwa bite rero? Nakubwiye giye uko mbifata ko ari ba ruhu rw'inda. Yewe niko mbyita rwose, kandi nzabyasima. Ni ugukunda inda, nta kindi cyera kirabura. Kandi ikindi buriya kandi ngo baba bazi ko bariho ngo bararwanya ngo leta bazaze bari ko bayikure, kuko murababwira mwaje mukayikuraho niba muri abagabo, niba mwishoboye. Abandi ngo baba batemeranya na FPR se nibo bayizanye. Nabo yaje batabishaka, byabaye ngombwa ko bayemera. None se yabinjiranye bari icyo udashaka ko kinjira iwawe ntikihinjire, icyamaze kwinjira kiba kinjiye. Yaje barihe ubu niwo bibutse ko batayishaka. Baransetsa gusa. Icyo nzi cyo ngewe hari ibintu ntazemera. Uzazana ukuri Sabin, kandi ndabivugisha ukuri, uzaza avuga ati ngewe ndarwanya leta kubera ABCD, sambura okay, turi bikibirindiro by'abasirikare ngibiri, genda ukore n'abasirikare. Uraza kurasa umwana wikorera amandazi hariya,
urajya gutera umuturage wihingira hariya urambwira ngo uriho urarwanya leta iyihe ko nta n'umukuru w'isibo wagezeho ubwo urumva uriho urwanya leta ntabwo uriho urwanya leta uriho urarwanya abanyarwanda twese ko twakabaye wanga uru Rwanda uratwanga wanga u Rwanda wanga igihugu wanga abanyarwanda nicyo nta kindi naho kuvuga ngo leta se ujya gukuraho leta ajya kwica umwana ucuruza amagi niwe yica kweri ujya kurwanya leta asahura ibishyimbo n'ibigori by'abaturage no ntabwo ari byo uti bitangiye kuvugwa cyane bigize umurindi muri iki gihe habura ukwezi kumwe ngo twibuke jenoside yakorewe abatutsi ku nshuro ya 27 twibuka ubwo abo wenda bakoresha social media bisanzura bavuga batanga ibitekerezo Ingabire wenda hari n'abandi bateganyaga kubikora cyangwa se batangaga ibitekerezo natwe dukorera kuri social media niye message waba reka mbabwire umuntu wese utekereza ko azakinisha jenoside n'intimba yasize muri iki gihugu n'amarira n'imiborogo n'ibibazo nacire birarura kandi ntibwire ngo ni leta bazarwana oya twebwe twenyine nk'abanyarwanda jenoside yababaje tuzamurwanya kandi ntazitwaze ngo yararokotse ntacyo yakoze ngo arokoke oya n'abandi ntibashaka gupfa ntabwo yarokotse kubwe yagize imana gusa ariko turamusabye tubabarire aceceke arebe ikindi avuga wenda njya mbona kubw'amahirwe ko itangazamakuru naranarigize cyane mu byo bagiye bavuga bariya Bizimana yagiye avuga nta na kimwe waje gusanga wenda bavuze kiri cyo yabo ntacyo pe kuri kw'Imana ntacyo singiye kukubeshya ubundi hari n'abantu hari n'amacanoza amwe ngiye ntareba kuko simba ashaka ibintu bintera umwanya nigirira muke kandi mfite akazi kenshi ariko nkagira abacuti banjye bakanyoherereza buriya rero iyo umuntu aguforwardinze ikintu byanze bikunze urakireba kuko aba yashyizeho n'agakomantere arakohereza akubwira ati umujinya uranyishe ndumva nasara ugakanda utanabiteguye undi akakohereza akubwira ati ariko abantu b'abasazi nk'aba ikintu nk'icyo noneho kigatuma ubireba kuko uba ugomba no kumusubiza ndagira ngo rero unabasubiza urakaye rimwe na rimwe ugatukana ntabwo ndakaye gutukana se mba natutse ndarikwa ahubwo ariko giye mujye munasobanurira nkuriya mudamu wavuze ko ngo gutukana kore inkunguzi none se niki inkunguzi se ni igitutsi ugire ngo oya inkunguzi ni uko umeze ni nkuko navuga ngo uri umunebwe ni nkuko navuga kuri umwirasi ubwo se mba ngututse mba mvuze uko nakubonye ariko niki mwita igitutsi harya narababwiye ngo barakagira bate cyangwa barakaba bate icyo nicyo gitutsi naho ubundi ubu ngubu se nkubwiye ntinakuriya nturiya ntukamutindeho cyane ni umuntu nta gahunda agira ubwo uzagenda umubwire ngo nagututse ngo namututse ntabwo namututse niko namubonye wamubwije ukuri namubwije ukuri kwanjye niko mubona